Twari dutegereje imyaka myinshi ko itegeko ry'icyumweru rishyirwaho ku butaka bwacu. None iyo nkubiri iratwegereye cyane. Mbese abantu bacu bazakora umurimo wabo. Mbese ntabwo twafasha mu kuzamura ibendera ry'ukuri kandi tugahamagarira abantu kubaha Imana ndetse no gukiranuka. Murakaza neza mu kindi kimenyetso giheruka, nk'uko birimo kuzuza ubuhanuzi bwa Bibiliya byihuta cyane. Nta kintu na kimwe kibaho kubw'impanuka. Imana ifite uburyo bwo guhishurira abagaragu bayo ndetse igatanga umwuka w'ubwenge wo kumenya. Ndetse niyo bagambirira gukora iby'umwanzi ashaka, Imana ifite uburyo bwo gutuma ibyo byose bitabangamira ukuri kw'Imana. Bavandimwe na bashiki banjye, itegeko ry'icyumweru cyagendaga gishwa mu mwijima, ubu ngubu kirimo kujya ahagaragara uyu mwaka, nk'uko byagaragaye mu mwaka ushize. Inama ihuza abaperezida ya CAP 26 igiye kuza mu kwezi gutaha, kandi nk'uko twabibonye mu mavideo menshi yatambutse ahangaha, iki ni igihe cyacu n'abadivantiste munsi wa karindwi bubahiriza Isabato. Twebwe dukurikiza amategeko y'Imana mu guha icyubahiro izina ry'Uwiteka. Iki ni igihe tugomba kwitondera cyane, kandi iki ni igihe nanone ari cyo iyo nama ya COP 26 ni amahirwe yacu yo gukora ibyo dushoboye byose mu kwamamaza ubutumwa. Ni igihe cyacu cyo gukora mbere y'uko twakererwa cyane mu gukiza imitima y'abantu. Icyo nicyo twaragijwe kandi ikimana yaturagije kugira ngo dukore. Mu byibuke, tugomba kurwana mu kuzuza. Ntihazigera habaho ukundi kugaruka kundi kwa kabiri kwa Yesu Kristo. Mwabisoma muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 14. Yesu yarabivuze neza. Reka dusenge. Data twese uri mu ijuru dukunda, turagushimiye yuko uduhaye amahirwe yo kwigira ku birenge byawe. Turagusabye kugira ngo twumve ijambo riguturutseho, uduhe kubana natwe mu byo tugiye kuvuga ahangaha. Udufashe kugira ngo tukube hafi. Udufashe kugira ngo dukurikire Yesu Kristo, twe gutekereza ku nkubiri ziri ku isi. Mu izina rya Yesu dusabye twizeye. Amen. Mu byahishuwe igice cya 13, byahishuwe igice cya 13, dusoma ku murongo wa 5 uburyo iyi nyamaswa igenda ikomeza kurenganya abana b'Imana kandi ikabumbura akanwa kayo gutuka Imana. Umurongo wa 6 kandi ibumburira akanwa kayo, iyo ni inyamaswa ari bwo bupapa, ibumbura akanwa kayo gutuka Imana. Murebe n'ikindi, no gutuka izina ryayo n'ihema ryayo n'ababa mu ijuru. Reka tube duhagaritse angahe. Iyi mbaraga cyangwa se ububasha bw'iyi nyamaswa, iyi nyamaswa tubwirwa ibumbura akanwa kayo gutuka izina ry'Imana. Gutuka izina ry'Imana. None nihe dusanga, ni iki dusanga mu izina ry'Imana? Mwibuke izina ry'inyamaswa ndetse n'umubare w'izina ryayo. Izina, none ni iki dusanga mu izina ry'Uwiteka? Mu izina dusangamo ibiranga Uwiteka. Mose yabajije Imana, mbese nzabwira gute ubwoko bwawe, izina ryawe ni irihe? Rero Imana yasubije Mosesi imusubirisha ibiyiranga n'imiterere yayo. Imana igira imbabazi, igirira ubuntu abantu, ibabarira abantu ibicumuro byabo. Ariko ni Imana igira imbabazi, ariko nanone ifite ubutabera. Ntabwo izigera ibabarira abanze kwihana. Iduha igihe
None ni iki kiri mu izina? Mbese ni irihe zina ry'Uwiteka kuri twebwe? Ari ry'ubupapa bw'i Roma bubumburira akanwa gutuka, kandi ubu ngubu burimo kubumburira akanwa gutuka, kandi ubu buryo birimo gukorwa ni ugushyiraho amategeko y'abantu hejuru y'amategeko y'Imana. Izina ry'Uwiteka ryaratutswe muri ubwo buryo. Izina ry'Uwiteka ryanatutswe igihe Nebukadenezari yashyiragaho igishushanyo agashyiraho itegeko kuri buri muntu wese kugira ngo agipfukamire. Izina ry'Uwiteka ryaratutswe igihe Dariyusi yemeye gusinya inyandiko yuko nta muntu n'umwe ukwiriye gusenga Imana yindi atari umwami. Umuntu umwe niwe wabashije guhagarara akubaha izina ry'Uwiteka. Uwo muntu ndifuza yuko abanjye nawe. Ni nko mu buryo Daniyeli yabikoze, abasore batatu b'Abaheburayo, ibyo byose ni kimwe. Mwibuke, ibumbura akanwa kayo gutuka izina ry'Uwiteka ndetse n'ihema ryayo cyangwa se ubuturo bwera. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu ndetse n'ubutumwa bwa marayika wundi. Ubwo butumwa bwose bwahawe twebwe kugira ngo duhagararire Imana muri iyi ntambara ikomeye iheruka. None ni iki dusanga nanone mu izina ry'Uwiteka? Reka tujye mu migani. Mu migani igice cya 18, migani igice cya 18, mumve ibyo dusoma ahangaha. Mu migani igice cya 18, Bibiliya iratubwira ku murongo wa 10 iti, izina ry'Uwiteka ni umunara ukomeye, umukiranutsi awuhungiramo agakomera. None ni iki kiri mu izina? Izina ry'Uwiteka ni umunara ukomeye ku bakiranutsi, umukiranutsi awuhungiramo agakomera. Icyo ni iki izina risobanuye? Iryo ni ryo zina ubupapa bw'i Roma bubumburira gutuka, kandi ubu ngubu burimo kubumburira gutuka. Muri iki gihe ni iki izina ry'Uwiteka ritumariye ubu ngubu? Mbese ni hehe uzashaka ubuhungiro? Dushingiye ku byo twasomye mu migani, mu Uwiteka byiyongereho cyane mu izina ry'Uwiteka. Kandi mu gihe uhisemo guhungira muri uwo munara ukomeye mu guha icyubahiro izina ry'Uwiteka, mwumve icyo Pawulo atubwira mu Batesalonike, mu rwa kabiri rw'Abatesalonike, Isezerano Rishya, urwa kabiri rw'Abatesalonike, igice cya mbere ku murongo wa 12. Pawulo yavuze ku izina ry'Uwiteka, dusoma ngo: kugira ngo izina ry'umwami wacu Yesu rihimbazwe muri mwe. None ni gute izina ry'Uwiteka rizahabwa icyubahiro, rizahimbarizwa muri twe? Reka dusubire hejuru ku murongo wa 10, ubwo azazanwa no gushimirwa bera be kuri uwo munsi, no gutangarirwa ku bw'abamwizeye bose, kuko ubuhamya twabahamije bwemewe. Rero ni muri ubwo buryo mubyibuke, ibihamya bituma izina rya Yesu Kristo rihabwa icyubahiro tudashingiye ku bigeragezo biriho ndetse n'ibihe byo tugezemo. Bibiliya iratubwira iti ku murongo wa 11, nicyo gituma tubasabira iteka ngo Imana yacu batekereze ko mumeze nk'uko bikwiriye abahamagawe nayo, kandi isoresha imbaraga imyifurize myiza yose n'imirimo yanyu yose iva ku kwizera, kugira ngo izina ry'Uwiteka Umwami wacu rihimbazwe muri mwe, namwe muhimbarizwe nk'uko ubuntu bw'Imana yacu n'ubw'Umwami Yesu Kristo buri. Kugira ngo izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo mu gihe nk'iki rihimbarizwe muri twe. Mu gihe ubupapa bw'i Roma burimo kubumbura akanwa mu gutuka izina ry'Uwiteka. Murebe ibi ngibi. Reka tujye mu gitabo cya Mika, Mika igice cya 4, Isezerano rya kera, Mika igice cya 4. Turashaka kurebera hamwe ndetse no guha icyubahiro izina ry'Uwiteka. Murebe ibyo dusoma muri Mika
Igice cya kane, mu gihe duha icyubahiro izina ry'Uwiteka, mu gihe duhagarara dushikamye mu gihe nk'iki, kandi mu gihe isi yose irimo kuramya ndetse igatangarira inyamaswa ndetse ikaramya n'ikiyoka, mu gihe isi yose irimo kwihuriza hamwe mu murongo umwe w'ubupapa, none ni bande biteguye guhagararira imbere y'ubwo bubasha? Imana itubwira ko izabifite bake gusa bazakora ibingibi, bagaha icyubahiro izina ry'Uwiteka. Murebe icyo Bibiliya ivuga muri Mika igice cya kane, dusoma ku murongo wa gatanu ngo: kuko ubwoko bwose buzagendera mu izina ry'ikigirwamana cyabo, natwe tuzagendera mu izina ry'Uwiteka Imana yacu iteka ryose. Hari amatsinda abiri muri ibi bihe biheruka. Bamwe barimo kugendera mu izina ry'ikigirwamana cyabo cyashyizweho ubu ngubu, kandi hari abandi bake nk'uko twabisomye barimo kuramya Uwiteka, barimo kuramya Yehova, barimo kubaha amategeko y'Imana batitaye ku birimo kubaho. Rero ndifuza yuko mutekereza mu byahishuweho twari turi igice cya cumi na gatatu igihe twavugaga ku izina. None niki dusoma hariya? Iki ni icyigisho kibanda cyane ku izina. Twasomye ku murongo wa gatandatu yuko ubimburira akanwa kayo gutuka Imana, kandi ku murongo wa munani turasoma ngo abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'Imana watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Izina bivuze ngo izina risobanuye ibiranga cyangwa se ibimenyetso biranga umwana w'Imana. Reka dukomeze hasi ku murongo wa cumi na rimwe. Yavugwa iby'iyindi nyamaswa ya kabiri. Bibiliya iravuga iti ku murongo wa cumi na kabiri, itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere mu maso yayo, ihata isi n'abayirimo ngo baramye inyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe, ariyo nyamaswa ya mbere yabumburiye akanwa mu gutuka Imana. Ni inyamaswa ya kabiri izatera abari mu isi bose, kandi ubungubu irimo gutera abari mu isi bose, ariyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu kuramya inyamaswa ya mbere. Musome ibingibi mwitonze: kubw'ibihano byo kutagura ndetse no kugurisha ndetse n'urupfu. Kandi Bibiliya iravuga iti umurongo wa cumi na gatandatu, itera bose, iyo ni inyamaswa ya kabiri, aboroheje n'abakomeye n'abatunzi n'abakene n'ab'umudendezo n'ab'imbata, gushyirwaho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa mu ruhanga, kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite ikimenyetso cyangwa izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Izina rya ya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Izina rya ya nyamaswa ni ibiranga iyo nyamaswa cyangwa se umubare w'izina ryayo. Mu gihe turimo kureba ibimenyetso biranga iyi nyamaswa, ariyo mategeko yakuye ku kiyoka, amategeko yavuye ku kiyoka, iyi nyamaswa irimo guhatira abari mu isi. Inyamaswa ya kabiri izatera abari mu isi bose mu kuramya iyi nyamaswa, mu kwakira ikimenyetso mu kiganza cy'iburyo, ndetse no kuramya igishushanyo cy'inyamaswa cyangwa se umubare w'izina ryayo. Izatera abari mu isi bose mu kuramya inyamaswa ya mbere. Murebe icyo dusoma ahangaha mu bimenyetso, igitabo cy'ibimenyetso by'ibihe yo mu cya 1899, haranditswe ngo abavumbuye bwa mbere ubuhungire hafi y'inyanja muri Amerika barishimye yuko bageze mu gihugu kiri kure y'ububasha bw'ubupapa ndetse n'amategeko akandamiza y'abantu. Batekereje gushyiraho guverinoma ishingiye ku bwisanzure bw'abaturage ndetse n'iby'iyobokamana. Gusa ikaramu y'ubuhanuzi igaragaza uguhinduka kwaya mahoro. Inyamaswa isa nk'umwana w'intama, inyamaswa ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama, izavuga n'ikiyoka kandi itere kandi itegekeshe ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere.
Ubuhanuzi bugaragaza ko izategeka bari mu isi bose kugira ngo baramye igishushanyo cy'inyamaswa kandi igatera bose aboroheje n'abakomeye n'abakire n'abakene n'abatunzi n'abumudendezo kwakira ikimenyetso mu kuboko kw'iburyo cyangwa mu ruhanga kugira ngo hatagira umuntu wemererwa kugura cyangwa gutunda keretse afite icyo kimenyetso izina ry'iyo nyamaswa cyangwa umubare w'izina rya. Rero turimo kuvuga ibyo iby'inyamaswa ya kabiri, kandi nk'uko nabivuze mbere hariho ibintu bimwe cyangwa se reka mbivuge yuko nta kintu na kimwe kibaho na kimwe kiba dushingiye ku buhanuzi dushingiye ku birimo gukinwa muri iki gihe muri ibi bihe biheruka. Nta kintu na kimwe kibaho ku bwa accident. Mwibuke twasomye ngo kuko umubare w'izina ryayo umurongo wa 18 ufite ubwenge nabare umubare w'iyo nyamaswa kuko ari umubare w'umuntu kandi uwo mubare ni 666. Iyo ni 666. Murebe ibingibi ibyo dusoma ahangaha biva mu ruhando rw'abapolitiki ni ku itariki ya mbere z'ukwa 10/2021 igihe Perezida Biden yavuze ati ibi byose tuzabishyira mu bikorwa mu minota itandatu iminsi itandatu ndetse n'amezi atandatu. Perezida Biden yaganiriye n'itangazamakuru mu gihe kingana n'iminota n'amasegonda 30 mu gihe yasuraga Capitol Hill ku wa gatandatu w'isabato igihe inteko yaganiraga ku kibazo cyo gutora umushinga witwa kubaka ahashize heza. Yagize ati tugiye kubishyira mu bikorwa nimwibaze igihe nimwibaze ndetse n'uburyo tugomba kubikora mu minota itandatu iminsi itandatu ndetse n'ibyumweru bitandatu tugiye kubishyira mu bikorwa. None ibyo ngibyo byabayeho kubw'impanuka kubera iki? Umubare gatandatu iminota itandatu iminsi itandatu ndetse n'ibyumweru bitandatu. None ni iyihe mbaraga nk'uko twabisomye mu byahishu igice cya 13 duhereye ku murongo wa 11 yuko izatera abari mu isi bose mu kuramya inyamaswa ya mbere mu kugira ngo bahabwe ikimenyetso cy'inyamaswa. Iyo ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Rero ni ikintu kimwe kugira ngo mbibereke neza namwe mubashe kubyumva neza ari byo byavuye kuri ubu bubasha burimo kuvuga muri iki gihe nk'ikiyoka. Nimwibaze cyane igihe nimba ari mu minota itandatu iminsi itandatu ndetse n'ibyumweru bitandatu tugiye kubishyira mu bikorwa. None mubyibuke ibi ngibi byavuzwe mu gihe harimo gushyirwaho proje ya Build Back Better cyangwa se kubaka ahashize heza. None Build Back Better bivuze iki? Ibi ngibi bifite aho bihuriye n'ihindagurika ry'ikirere kandi binanahuye neza n'ishyirwaho ry'itegeko ry'icyumweru. Nibyo birimo kubaho muri iyi kwi, nibyo birimo kubaho ku isi yacu. Mbese turimo kubona kuvuga ku kiyoka? Murebe ibi ngibi. Papa Francis ndetse n'abandi bayobozi b'amadini bagiye guhagararira ibyo bahuriyeho mu nama ihuza abaperezida bo ku isi COP26 ku bigendanye n'ihindagurika ry'ikirere. Byakuwe mu kinyamakuru cya National Catholic Reporter aranditswe ngo Papa Francis ndetse n'abandi bayobozi b'amadini ndetse n'abasiyantiste bazagaragaza icyo bose bahuriyeho ku baperezida bazaba bagize inama ya COP26 i Vatican. Bitanga icyizere mu gushishikariza abizera mu kwita ku byaremwe kandi no gushishikariza amaguverinoma gukora uruhare rwabwo mu kurwanya imihindagurikire y'ikirere. Ni mu gihe Francis yasohoye urwandiko rwe rwa gishumba ku bigendanye n'ihindagurika ry'ikirere yiyerekanye nk'urugero rwiza mu kurwanya imihindagurikire y'ikirere. Rero dufite abayobozi mu bya politike ndetse n'abayobozi b'amadini ndetse n'abasiyantifike barimo kwihuriza hamwe. Iki ni igice cya Build Back Better cyangwa se kubaka ahashize heza ndetse n'itegeko ry'icyumweru. Bose barimo kwihuriza hamwe
nk'uko twabisomye mu byahishuwe igice cya 13, isi yose izahinduka imwe mu kuramya inyamaswa, kandi bazaba mbere mu kurenganya abera b'Imana. Abo ngabo batazahangara gutuka izina ry'Uwiteka. Abo ngabo bizerera mu kumvira amategeko y'Imana. Iyi niyo Mana iri ku isi irimo kuramywa. Umubare w'izina ririmo gushyirwa mu bikorwa muri iki gihe. Ibi ngibi ibyo murimo kureba ni ikimenyamakuru cyo muri Vatican, ubutumwa bwa Papa Wera Francis ku bagize Inteko Nshingamategeko mu Burayi, ku bigendanye n'imihindagurikire y'ikirere, ku bigendanye no kwita ku bidukikije ndetse n'uburenganzira bwa muntu, uburenganzira bwo kubaho neza ndetse no kwita ku bidukikije. Mu rwandiko rwe rwa Gishumba Laudato Si, ndashaka gutanga inama ku kamaro ko kwita ku rugo rwacu duhuriyeho. N'ihame rya rusange ritareba ukwizera kwa Gikristo, ahubwo abantu bose bagomba kwita mu kurinda ibidukikije. Icyo gihe kizaba mu nama ihuriweho n'abaperezida ya COP26 mu kwezi kwa 11 gutaha muri Glasgow, izaba igendeye gushimira ku mugambi ukomeye w'ihame shingiro rihuriweho n'ibihugu byinshi, kandi hakazanakurikiraho inama idasanzwe y'umuryango w'abibumbye. Kandi Papa w'i Roma yatanze inama ko ibyo iyi nama irimo kurebaho yo mu Burayi bidakwiriye kuba iby'umugabane wacu gusa, ahubwo bikwiriye guhera ku mugabane wacu w'Uburayi kandi bikagera ku isi hose. Kandi iyi nyamaswa izarwanya umugore, kandi isi yose izakomeza itangarira inyamaswa. Isi yose, mwibuke iyi nama ya COP26, iki ni igihe nk'uko twabwiwe cyo kwita ku bimenyetso. Iki ni igihe cy'uko njye nawe tugomba kwitondera mu gihe Papa w'i Roma arimo gutanga imbaraga ndetse n'ububasha. Kandi nk'uko nabivuze mbere, mu gihe iyi nkubiri irimo kuza y'inama y'abaperezida ya COP26, ntabwo ari cyo gisubizo cya nyuma cy'amahoro, ahubwo ni ugushyirwaho kw'itegeko ry'icyumweru. Ndizera ko bishoboka yuko ari kimwe mu mugambi wa nyuma wo gushyirwaho kw'amahoro ku isi, kubera ko nizera ko turi ahangaha, kandi iyi nkubiri irimo kugenda ishyirwa mu bikorwa. Iyo nkubiri irimo gushyirwa mu bikorwa mu guhatira abayobozi bose bo mu isi, abo ngabo badashikamye by'ukuri, kugira ngo batange uburyo bwo guha ububasha inyamaswa mu gushyira mu bikorwa itegeko ry'icyumweru mu mwambaro wo kwita ku bidukikije. Mwubaka hashize heza. Murebe ibi ngibi mu kinyamakuru Guardian, bla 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 bla. Greta Thunberg yanenze abayobozi kubwo kutita ku kibazo cy'imihindagurikire. Build back better cyangwa se kubaka hashize heza ni ibisanzwe, bla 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 bla. Igabanuka ry'ubukungu nabyo ni ibisanzwe, bla bla bla. Kwangirika kw'akayunguruzo k'isi muri 2050 nabyo ni ibisanzwe, bla bla bla. Yabivuze mu kiganiro cy'urubyiruko mu kurwanya imihindagurikire y'ikirere muri Milani mu Butaliyani kuwa kabiri. Iyi niyo mpamvu turi hano ndetse n'abiyitirira abayobozi bacu bafite amagambo avuganywe imbaraga ariko atajya ashyirwa mu bikorwa. Ibyiringiro byacu ndetse n'ahazaza hacu ntibihabwa agaciro kubw'amasezerano yaba adafite ishingiro. Ntitwakomeza gutegereza abantu bafite ububasha mu bya politiki kugira ngo baduhitiremo icy'ingenzi. Ntabwo twakomeza gutegereza abafite ububasha kwita ku byiringiro byacu. Ntabwo ari ibititaweho bya bla bla bla. Igitutu ku bayobozi b'isi ndetse n'abayobozi b'amadini kugira ngo bagire icyo bakora. None ni ikihe kintu kigiye kuba mu kwezi gutaha muri Glasgow? Reka dufungure amaso ndetse tubashe kwitegereza neza.
Reka twitegereje kandi tunanasenga. Reka dukomeze guhe izina ry'Imana icyubahiro. Murebe ibi ngibi. Ni mu kinyamakuru cya American Magazine. Papa Francis yashimiye umwana mutoya uharanira imihindagurikire y'ikirere ariwe Greta Thunberg mu guhangana n'abakuze bo ku isi. Mu butumwa yahaye uwo mwana mutoya wari witabiriye mu gikorwa cyabaye mu Butaliyani ku kibazo cy'imihindagurikire y'ikirere, Papa Francis yashimangiye ko hakenewe ibikorwa byo kongera imibereho myiza y'abantu ndetse no kwita ku bidukikije bigakorwa mu kuvanaho ibidutandukanya. Hakwiriye kujyaho ubwumvikane hagati mu bantu, abagabo n'abagore ndetse n'ibidukikije muri rusange. Uko ni ugusenga imyuka kurimo gushyirwaho hariya. Ubwumvikane hamwe n'ibidukikije twe twarabibwiwe yuko gusenga imyuka y'abapfuye bizajyana isi yose mu irimbukiro. Murebe ibyo umwuka w'ubuhanuzi utubwira. Ikinyamakuru cy'urwibutso n'integuza 1900, igihe abana b'Abisiraheli bari bari mu bucakara muri Egiputa, Imana yahamagariye umuntu kugira ngo abashe guhagarara imbere ndetse n'ububasha n'imbaraga z'abantu bose. Ibimenyetso ndetse n'ibitangaza yakoze byerekanye ububasha ndetse n'imbaraga bihe hejuru cyane irenze ibiremwa. None uyu muntu arimo gushaka kugaragaza iki? Kuramya ibyaremwe. Ariko Imana yanjye yagaragaje imbaraga zayo ku Banyegiputa ndetse n'ibiremwa muri rusange, kwerekana yuko ariyo Mana ikomeye, kandi ibyo ngibyo byose nibyo birimo kubaho muri iyi minsi yacu. Muri iki gihe Imana irashaka gukoresha njye nawe kugira ngo kwerekane iyi mbaraga, kugira ngo duhe icyubahiro izina rye, kugira ngo tugaragaze imico ye. Murebe ibi ngibi, bakomeje kuvuga ngo yerekanye ububasha burenze ubwabo ngabo baramyaga ibyaremwe, bakanga imbaraga zari zararemye ibyaremwe. Imana yiyerekanye muri Egiputa niyo Mana iziyerekana hano ku isi muri iyi minsi yanyu. Umuriro, ibyago ndetse n'urupfu, kubw'ububasha yabashije kurokora abantu be kugira ngo bahabwe icyubahiro nk'abahagarariye Imana. Reka tube duhagaze aha ngaha. Imana yavanye abantu be muri Egiputa kubw'iyihe mpamvu? Kugira ngo bahe icyubahiro ndetse babashe guhagararira Imana. Murebe ibi ngibi, yabavanye mu gihugu cy'uburetwa, yabavanyeyo ku mababa nk'ay'ikizu, kandi arabiyegereza kugira ngo bibere mu gicucu cy'ushobora byose. Turashaka kuba mu gicucu cy'ushobora byose, atari mu gicucu cy'ubupapa. Turashaka yuko tubumwe na Yesu Kristo, atari ukubumwe na Antikristo. Yego, tuzi ibiri inyuma y'ibi byose. Tuzi ibiri inyuma y'iyi nkubiri y'imihindagurikire y'ikirere yuko ari itegeko ry'icyumweru. None dukwiriye twe nk'abadivantista twizera, mbese dukwiriye kubayoboka? Murebe ibi ngibi, Francis yashimiye umwana mutoya uharanira imihindagurikire y'ikirere mu kugaragaza ko bakwiriye kwitegura atari mu bikorwa gusa, ahubwo no kubyumva neza muri rusange ndetse bakagira ibitekerezo byagutse cyane. Ni mu gihe Papa w'i Roma asohoye urwandiko rwa gishumba Laudato Si muri 2015, yigaragaje nk'urugero rwiza mu guharanira kurinda ibidukikije ndetse no guharanira amahoro hagati y'abantu ku mubumbe wacu. Guharanira amahoro, none nicyo arimo yifuza yuko cyagerwaho. Reka turebe muri Daniyeli igice cya 8, aribyo byitwa amahoro, aribyo Papa w'i Roma arimo gushishikariza. Daniyeli igice cya 8 turasoma ku murongo wa 25. Bibiliya iravuga iti, murongo wa 24, imbaraga ze zizaba zikomeye ariko ntizizaba ari izubwe. Mu yandi magambo, ubupapa imbaraga zabwo ntabwo ari izabwo bwite, ahubwo izikomora kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibindi bihugu byose byo ku isi byarazimuhaye. Azarimbura bitangaje, azabasha ibyo yagambiriye, azarimbura abakomeye n'ubwoko bw'abera.
azagira imigambi ituma abashishwa byose n'uburyarya, kandi azishyira hejuru mu mutima we, azarimbura benshi biriyayi, ndetse yifashishije amahoro azarimbura benshi. None niki arimo guharanira? Arimo guharanira kurimbura abantu benshi. Kandi Bibiliya yavuga iti, nanone azaguruka kurwanya umwami w'abami, ariko azavunagurika nawe umukozeho. None niki kizaba kuri iyi mbaraga? Azarimbuka nawe umukozeho. Rero nk'uko umwuka w'ubuhanuzi urimo kubitubwira, reka tuvuge kuri ibi ngibi. Bavuze ngo yabavanye, ubwo ni abantu be, yabavanye mu gihugu cy'uburetwa ku mababa nk'ay'ikizu, kandi arabiyegereza kugira ngo babashe kuba munsi y'igicucu cy'ukomeye. Kandi nanone ndifuza kubaza, mbese ninde mushaka kuba mu gicucu cye? Hari igicucu cy'ubupapa. None ninde wifuza kuba umwe nawe? None dukurikire inkubiri, none tubwire urubyiruko rwacu guhaguruka bakifatanya na Thunberg, ndetse n'urundi rubyiruko rurimo kubeshywa mu guharanira urwandiko rwa Laudato Si, kandi uri munsi y'itegeko ry'icyumweru. Murebe ibi ngibi, Papa Francis yashimiye Greta Thunberg ndetse n'urundi rubyiruko ruharanira imihindagurikire y'ikirere, ndetse ni n'igikorwa urubyiruko rw'Abadventisti umunsi wa karindwi bitabiriye. Buri kintu cyose Papa arimo guharanira, nugenzura neza uzasanga General Conference yacu irimo kugiharanira. Reka tujye ku kindi gihamyanga muri Milan. Urubyiruko ruharanira imihindagurikire y'ikirere ndetse n'uruhurirane rw'amatorero ya Gikristo. Umwiherero w'urubyiruko mu kurwanya imihindagurikire y'ikirere watangiye ku itariki 28 z'ukwa cyenda. Ibi bizakurikirwa n'inama ihuriweho n'abayobozi b'isi ya COP26, ndetse hagakurikiraho n'umwiteguro w'inama y'abibumbye izaterana nyuma y'uko hashize imyaka 6 y'amasezerano yagiriwe mu Bufaransa ku bigendanye n'imihindagurikire y'ikirere. Amatorero nayo arimo gukora uruhare rwabo mu gushyiraho impuzamatorero, kandi turabona amatorero ya Gikristo yo muri Milan arimo kwihuriza hamwe mu kuyobora igikorwa cy'urubyiruko rw'abametodiste, ababatiste, ndetse mbese n'abandi bandi barimo abadivantiste, kandi bahuriye hamwe kugira ngo baramye ibyaremwe ndetse no kuramya ibiremwa, aho kugira ngo baramye uwabiremye. Kuramya ibiremwa, impuzamatorero mu kuramya ibiremwa. Kandi barakomeza bavuga ngo imwe mu mpamvu y'iki gikorwa ni ugushyiraho umugambi umwe mu by'umwuka. Ibi byateguwe n'umuryango uharanira imihindagurikire ndetse n'ubutabera mu itorero ry'abametodiste, ndetse n'umuryango mpuzamahanga wo kwita ku bidukikije, ndetse n'amatorero y'ivugabutumwa ahuriweho mu gihugu cya Itali, ndetse n'ihuriro ry'umuryango wa Gikristo, ndetse n'umuryango w'impuzamatorero yo mu Butaliyani. Kandi nk'uko twabibonye, mbese ni bande bandi bariyo? Ni abadivantiste umunsi wa karindwi. Ted Wilson arimo gukora ibi ngibi, arimo guha ububasha Papa w'i Roma. None turi hehe bavandimwe n'abashiki banjye? Iki ni igihe kugira ngo tugaragaze ndetse duhe icyubahiro izina ry'Uwiteka, atari izina ry'inyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Iki ni igihe nanone kugira ngo tube umwe na Yesu Kristo, atari Antikristo. Aha ngaha turasoma mu bihamya volume ya 7, mu gihe twegereje ikigeragezo giheruka. Muri iki gihe amahoro ndetse n'ubumwe bigomba kugaragara mu bo Uwiteka yatoranije. Ubu bumwe ndetse n'amahoro bigomba kugaragara muri twebwe, atari twebwe ndetse n'isi. Reka dukomeze. Isi yose iri mu muraba ukomeye ndetse n'intambara n'ingorane.
kandi ibi byose biyobowe n'imbaraga z'ubupapa bw'i Roma. Abantu bose bazihuriza hamwe mu kurwanya Imana ndetse n'umwana wayo. Ubu bumwe bushimangirwa n'imbaraga z'abahakanyi. Mu gihe nanone twabonye ko General Conference y'Abadventiste umunsi wa karindwi ndetse n'urubyiruko rwabo barimo nabo kwifatanya n'ubupapa ndetse na Greta Thunberg kugira ngo baharanire gushyiraho itegeko ry'icyumweru. Ariko tubwirwa yuko ntabwo tugomba kwihuza nabo kubera yuko isi yose irimo kwihuza munsi y'ubupapa bwa Roma ari we Antikristo muri ibi bihe biheruka. Nanone reka dukurikire umwana w'intama aho atujyana hose. Aho niho tugomba gukura imbaraga, ubwo nibwo tuzabona amahoro. Murebe icyo umwuka w'ubuhanuzi utubwira mu byakozwe n'intumwa kuri paji ya 86. Imbaraga yatumaga abantu bo mu gihe cyashize bemera gutotezwa bazira Kristo yari iyihe? Iyo mbaraga yari ubumwe bari bafitanye n'Imana ndetse n'ubumwe bari bafitanye na Mwuka Wera na Kristo. Kunengwa no gutotezwa byatandukanyaga benshi n'inshuti zo ku isi, nyamara ntibigeze bibatandukanya n'urukundo rwa Kristo. Dushimira Imana. Nta na rimwe umuntu ugeragezwa n'umugaru w'isi akundwa n'umukiza we nk'igihe arenganywa azira ukuri. Kristo yaravuze ati, nanjye nzamukunda mwiyereke. Yohana 14:21. Igihe umwizera ahagaze imbere y'inkiko z'iyi si kubera ukuri, Kristo amuhagarara iruhande. Igihe ari mu nzu y'imbohe, Kristo aramwiyereka kandi agakomeresha umutima we urukundo rwe. Igihe yicwa azira Kristo, Umukiza aramurinda. Aramubwira ati, bashobora kwica umubiri ariko ntacyo bashobora gutwara ubugingo. Nimuhumure, nanesheje isi. Tugomba kunesha isi kugira ngo duhagarare imbere y'Uwiteka, kugira ngo twerekane icyubahiro cy'Imana. Reka nk'uko mu byahishuwe 18 havuga, duhurire hamwe muri iki gihe ndetse n'imbaraga zidasanzwe kugira ngo isi yose ibashe kumurikirwa umucyo w'icyubahiro cy'Imana. Ntabwo ari umubare 666 ari wo mubare isi ikeneye muri iki gihe. Isi ikeneye 777 ubutumwa bw'isabato, kuko ni nabwo gice cy'ubutumwa bwa marayika wa gatatu, aribwo butumwa bwa marayika wundi. Ni igice cy'ubutumwa bwo gukiranuka n'ubuntu kubwo kwizera. Reka dusenge. Data uri mu ijuru, Data, iki ni igihe gitangaje tugezemo muri iki gihe. Mbega amahirwe yo dufite. Dufite amahirwe yo kugira ngo duhe icyubahiro izina ryawe nk'uko Daniyeli yabikoze, nk'uko abantu benshi babayeho mbere yacu babikoze bafite kwizera, ndetse n'iyo hazaga urupfu, ndetse wabashesheje abigishwa kugira ngo bahe icyubahiro cyawe. Natwe duhe kuguha icyubahiro mu izina rya Yesu dusabye. Amen.